kandi ukumva no mu byo avuga harimo empathy, harimo love, harimo mercy, harimo goodness. Numva ndanyuzwe ndi kumva yabwiza ijambo ry'Imana. Umunsi ukurikiyeho ndagaruka nkomeza ngaruka gutyo. Nkunda Imana kuko yakuntu yayivugaga, kuko naje ntakizwa kavuga nta kundi kuntu umuntu yakibagirwa ibintu nk'ibyo uretse kwica wenda akanywa nk'inzoga. Kavuga niyo option yonyine ihari yo kugira ngo umuntu yibagirwe. Well, I don't know clubs, I don't know kurara amajoro somewhere. Numva wenda kintu nari nshoboye ni ukwicara nkanywa inzoga kugira ngo nyine umuntu yibagirwe nyine ibyo ngibyo aba yaraciyemo. Iyo mutabashe ntahwema kunyumva, amura hafi mu bihe byiza ndetse n'ibibi. Umunsi ku wundi njyewe ndamubona. Bakunze ibiganiro byacu nk'uko bisanzwe tubazanira abakozi b'Imana batandukanye uyu munsi. Nk'uko mubibona imbere yanjye hari inkumi, ni umukobwa wambaye amabara y'umutuku, tumuzi nk'uhamya Yesu mu buryo butandukanye, ariko uyu munsi by'umwihariko mbere yuko tugira ikindi tuganira reka tumusaba abanza twibwire. Yesu ashimwe. Amazina yanjye nitwa Julia Bayisenga, nkaba ndi umukobwa ukunda Yesu, nkaba nteranira muri Noble Family Church na Women Foundation Ministries. Amakuru y'iminsi. Amakuru ni meza, ndashima Imana. Julia, umuntu utamuzi wamumubwira gute nk'umukristo utuye Kigali ukunda Yesu, wamumubwira gute? Julia ni umukobwa ukunda Yesu ukiri umunyeshuri. Usengera aho watubwiye. Urakoze cyane. Julia, hanze aha ngaha yihuye n'umuntu muri iki gihe, ubumva nk'umukristo ari nk'iki wamubwira? Ubumva ari iki ari irihe jambo wamusanganiza? Nk'umukristo mugenzi wanjye cyangwa se umuntu uwo ari we wese. Bibiliya, ijambo ry'Imana ririmo amagambo menshi kandi meza ahumuriza imitima, ariko hari ijambo njya nkunda rivuga aho Yesu arimo kuvuga ngo imbabazi zanjye ni nshya buri gitondo. So ntekereza ko nk'umuntu uwo ari we wese kumenya ko imbabazi z'Imana ari nshya ku buzima bwe buri gitondo ari iby'agaciro kanini, kuko umuntu ashobora guca mu bintu byinshi ariko agakomeza abaho ubuzima yicuza. Ariko iyo ubizi neza ko imbabazi z'Imana nshya ku buzima bwawe ari nshya buri gitondo ku buzima bwawe, bituma uhagarara neza ushikamye kubera ko wizeye ko Imana iri mu ruhande rwawe. Urakoze cyane. Julia, umuntu akwitegereje narakwitegereje, mbona uko biri kose uri umunyamugi. Hari n'abatekereza ko kuba umuntu ari umujene muri Kigali atari wa muntu isi iri gusiga mu busanzwe, ahari kubana nabyo no kwakira agakiza no kubibamo, kubigumamo no kwiyegereza umushumba cyane, ahari bigoye kubibangikanya no kuba w'i Kigali. Ntacyo umuntu wo mu mujyi wa Kigali yakubeshya. Ibintu bisobanura gute? Kuba umusirimu no kuba umukiranutsi ntekereza ko nta cyafekta ikindi. Ushobora kuba umusirimu kandi ugakiranuka ku gato no ku kanini, kuko ntekereza ko gukizwa batabirebera mu busirimu bw'umuntu cyangwa se mu kutaba umusirimu k'umuntu. Ntekereza ko ahubwo iyo umenye Kristo ari bwo ugakwiye kwisobanukirwa nawe, noneho ukaba umusirimu. Njya mbyumva wenda ahantu hatandukanye ngo abantu nta muntu usa kuri wakorera Imana, nta muntu ambara kuri wakorera Imana. Ariko ntekereza ko ahubwo iyo umenye Imana ahubwo ugatangira kuyikorera aribwo nawe wiyitaho cyane, kuko ubusobanukiwe ibiri muri wowe
kuko ijambo ry'Imana ravuga ngo ni Kristo muri twebwe. Rero Kristo muri wowe, iyo wihaye agaciro ni wowe uhaye agaciro, ntago ari ubwiyemeza. Kandi ijambo ry'Imana ravuga neza ngo n'uwirata yirate muri njyewe. So ntago umuntu yakirata uko ameze, ahubwo twirata Kristo muri twebwe. Rero ntekereza ko ubusirimu no kuba umuntu akiranutse, ahubwo gushyanuka ko ariko gutuma uba smart kurushaho. Niki cyakubatsemo iyo myumvire ya Gikristo iteye ityo? Niki cyabikubatsemo kuko urumva hari uko wumvaga ibintu? Avuga ati kuba umuhirimbiri, kuba umuntu agaragara kuriya, nibyo bigaragaza ko umuntu yababaye kandi yiyometse ku Mana cyane. Niki cyagufashe kugira iyo myumvire? Ni ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana uko umuntu agenda arisoma ni kagenda isobanukirwa kandi kagenda yisobanukirwa. So ntekereza ko kuba njyewe ndi uwo ndiwe ni ukubera ibyo Kristo yabitse muri njyewe. So ni ukuvuga ngo ibyo nkora byose bihesha agaciro Imana kubera ibyo yabitse muri njyewe. Rero ntekereza ko mu kugenda nsobanukirwa ijambo ry'Imana, mu kugenda nsobanukirwa uko uwo ndiwe, ari byo byatumye mpa agaciro ubuzima bwanjye kandi nka n'agaciro ibyo nkora. Sinzi wansubiza ikibazo umbajije. Yego, nta kibazo. None tubwire rero, biragoye ko naganira nawe ku byo turi kuganiraho ngo mbure kukubaza kuri Apôtre Mignone. Apôtre Mignone, ugira uburyo bwihariye umuvugamo. Ni umumama, ni umubyeyi, ni umutegarugori, ariko wowe birenga kuvuga ngo ni mami, ukumva kugira ngo ubivuge neza ubihamye neza ari ukumwita dadi. Icyo kintu nibwira ko ni hake dusanga ariko babyita, kuko si we mushumba wenyine, ariko usanga nyine baba ari ba mami, baba bagira ukuntu babita, ariko bigeraho uvuga uti ni dadi, menta, byose n'iki gutyo. Tubwire iyo relation yawe nawe, n'ikibi gutera muri relation yawe n'umushumba. Apostle Alice Mignone Kabera ni umubyeyi wanjye w'umwuka. She's my spiritual father. She's my mentor. She's a mother. She's a friend. Ikibintera ni relationship njyana nawe. Ni kuvuga ngo niwe muntu wa mbere wanyigishije ijambo ry'Imana, cyangwa se wanyintroducinze ku bwami bw'Imana. Navuga ngo ubusabane bwose ngirana n'Imana ni ukubera ko yahagaze mu gihe nyacyo akemera kunyigisha, akamentoringa, akanyobora. Tunavuga ngo iyo nzira yose nanyuranye nawe, ni ukuvuga ngo yabaye umupapa wo nari nkeneye kuba umupapa, aba umumama wo nkeneye kuba umumama, aba umumento nari nkeneye kuba umumenta, ambere umwarimu nari nkeneye kuba umwarimu. Yahagaze mu bihe bitandukanye kandi koko akaba uwo nifuza akabawe, ntagiye namusanze ngo mubure. So niyo mpamvu like sometimes mubona mvuga ngo she's my spiritual father, kuko I know ko there is a time she was a father to me. So yeah. None biri mu buryo buri spirituel, kuko turabizi ko Apôtre Mignone, turabizi ko no mu busanzwe de nature agira ubuntu. Hari igihe umuntu ashobora kuvuga ati yamuhaye igishorosha mureke reka bivuge. Tubwire kuko turashaka kuba cyane mu buryo buri spirituel, mu buryo bw'ijambo ry'Imana, icyagufashije guhinduka uwo uri w'uyu munsi no kuba umuhamya gutyo. Mbere y'uko anyigisha ijambo ry'Imana yabanje kunkunda uko nari ndi. Twahuye muri 2014. Twahuye muri 2014 nkirangije. Wari uwuhe? Nari ndangije kwiga. Dusangize iyo image ya Julia, abantu bamenye icyo Imana yakoze muri wowe, kuko wakubona uyu munsi wambaye utyo, wenda ashobora gusanga bitandukanye cyane n'uko wari uri icyo gihe utarahinduka. Biratandukanye. Bo hari muri 2014 ndangije kwiga muri secondaire. Nibwo bantumiye, umushuti wanjye arantumiye njya gusengera muri women. Ngezeyo nkunda ukuntu baramya Imana, nkunda ukuntu Apôtre yigisha ijambo ry'Imana. Nkumva mu kwigisha ijambo ry'Imana ntago ari gusoma ibyanditswe gusa, ahubwo ari kuvuga ubuzima bwe mu ijambo ry'Imana, kandi ukumva no mu byo avuga harimo
empathy, harimo love, harimo mercy, harimo goodness. Numva ndanyuzwe ndi kumva yabwiza ijambo ry'Imana. Umunsi ukurikiyeho ndagaruka nkomeza ngaruka gutyo. Nkunda Imana kubera ukuntu yayivugaga, kuko naje ntarakizwa, ariko kubera ukuntu yavugaga Imana, kubera ukuntu yigishaga, numva nkunze Imana cyane. Muri urwo rugendo rwo kuba ndi muri church turahura, turaganira, aransengera, arankunda, amba hafi. Ntekereza ko ariyo mpamvu nabaye so close to her, kubera ko yampaye iby'agaciro, kuba yarampaye, yaranyigishije Imana, yampaye ikintu cy'agaciro mu buzima bwanjye. Ubwo tugerageza kudufasha kuviva uwo wari we, twibutse n'ibyo wibuka wari we icyo gihe, ibyemezo wafataga nk'umukobwa w'inkumi icyo gihe, hashize imyaka itandatu icyo gihe, bose wari unashyushye kurushaho. Tubwire wenda ni nk'ibiki byakubayeho by'icyo gihe, uvuga uti ibaze ko n'iki gihe nagitwaraga nti, ariko uyu munsi bikaba ari ibintu nateye umugongo, wabidusangiza, tugire ishusho y'aho Imana yagukuye. Nari nkiri muto nk'uko bivuze, nari ndi wa mwana, narigaga juste ibyo ngibyo, ntago navuga ngo hari ikintu specific nakoraga wenda cy'icyaha cyangwa iki, ariko nabaga ndi wa muntu ushobora kuba yanyura nko mu kibazo runaka. Nk'urugero, muri icyo gihe mbere yuko njya gusenga, napfushije petit frère wanjye mutonya, byari ibihe bikomeye, umuntu atashobora kumenya uko aje ha, uko umuntu yitwara, numva sinzi. So nyine nicyo gihe umuntu yifataga akagenda kavuga, nta kundi kuntu umuntu yakibagirwa ibintu nk'ibyo, uretse kwicara wenda akanywa nk'inzoga, ukavuga niyo option yonyine ihari yo kugira ngo umuntu yibagirwe. Well, I don't know clubs, I don't know kurara amajoro somewhere, numva wenda ikintu nari nshoboye ni ukwicara nkanywa inzoga kugira ngo nyine umuntu yibagirwe nyine ibyo ngibyo aba yaraciyemo. Ariko ubwo buzima bwanjye bwa kera bwo kuba nanyura mu kibazo nkagikemuza ikindi, ntabwo aribwo nkifite, ahubwo ubu ngubu nk'iyo nshiye mu kintu bya byose menya ko hari impamvu Imana ibikoze, menya ko kandi ariyo Imana ijya itanga imbaraga. Nivuga ngo hari itandukaniro ririmo uko najeraga amasituasiyo kera no kuba nk'uko njera situasiyo muri kino gihe. Urakoze cyane Julia, Imana iguhe umugisha kuba witabye ubutumire bwacu. Ariko nk'undi mukristo wese, hari akaririmbo kari kugufasha. Ni akahe? Simpuzi nk'umuririmbyi w'igitangaza. Ni akahe? Wenda utubwire n'impamvu. hari indirimbo nkunda, nago wenda ngire ngo banza nyikundira amagambo arimo, kuko numva ariyo mpamvu ihagije. Iyi iravuga niwe shuti yanjye yayindi ndutirisinti, iyo mutabashe ntahwema kunyumva, ampora hafi mu bihe byiza ndetse n'ibibi, umunsi ku wundi njyewe ndamubona. Karanyitayeho umunsi ku wundi njyewe ndamubona, ntago aribyo numva nyabandi, umunsi ku wundi njyewe ndamubona.
urakoze cyane. Reka rero tugane ku musozi w'ikiganiro twagiranye nawe, tugusabe. Nge ndabizi ukunda Apôtre cyane, ndabizi. Ego nzi ko ntahushije mbitekereza cyangwa se mbibona gutyo. Tout d'abord kuri ya photo akuyambira byari byagenze gute, abantu turayibereka byari byagenze gute, too deep. Hari ku munsi wa Girls Impact tujya tugira dufite ministry yitwa Girls Impact, aho duhura nk'abakobwa kuri church yacu kuri women. So hari amwe mu materano tujya tugira, nari nayo yari moment ya appreciation, ndi gushimira umushumba wanjye ku bw'imyaka arimaze yari itambutse akomeza kubana nanjye, kandi nyihagaze nyishikamye mu mana kuko mbona umushumba wanjye nawe agihagaze. So maze kuvuga nibwo namanutse njya kumuhobera. Wabyiyumvisemo ute? Ni umuntu uhora upostinga umuvuga we y'amagambo, wabyakiriye ute? Kugerageza kudusangiza uko wumvaga ubiviva, kuba ugize n'umwanya wo kubyatura mu ruhame rwa benshi. Ntago biba byoroshye ariko aba ari umwanya mwiza wo gushima Imana, kandi ugashima n'Imana, kandi ugashima n'abantu Imana yashyize mu buzima bwawe. Kuko dushima Imana, yego, ni Imana yo kwiringirwa, ni Imana yo kwizerwa, ni ukuri, ni Imana ikomeye, ariko mu bintu Imana idukorera inyura mu bantu. Rero wari umwanya w'agaciro ku buzima bwanjye guhagarara nkashima umuntu Imana yashyize mu buzima bwanjye. Dusuzo, hari ikindi wakongeraho? Ikindi nakongeraho, nabwira abantu ko Yesu ni umwami, ni ukuri, ntago ajya ahemuka. Wanyura muri byinshi, nanyura muri byinshi, ariko ntago Imana ijya ihemuka. Ibintu byose ucamo Imana ibibona, kandi ntago ari uko iba yafunze amaso cyangwa se iki, ahubwo ibiri kugutegura. Ntekereza ko ubuzima bwose umuntu acamo ari Imana ibiri kumutegura kubw'ahantu hakomeye ari kujya imbere. Rero ni ukuri, mwene data, ntugire ubwoba, ntugire ikibazo, umwami Imana aracyagukunze, aracyakwitayeho. Kandi nawe waba utizera Imana, ni ukuri igihe kizagera wizera Imana, kandi wanabigerageza n'ubu ngubu ugatangira ukabigerageza. Kuko ijambo ryayo bavuga ngo narasogongeye, nawe wasogongera ukamenya ko Kristo agira neza. Uwiteka duhana umugisha, kandi mwakoze namwe kunyakira.